Amabara n'isangane ku mukecuru ufite imyaka 69 yonyine y'amavuko, akaba yaje gufatwa ku ngufu n'umusore ufite imyaka 40 yonyine y'amavuko, aho bivugwa ko uno musore kugira ngo amufate ku ngufu yasaga nkaho yasomye ku gacupa maze amutambutseho ku nzira amukururira mu dushyimbo arangije arakwakwanya. Iyi nkuru ibinyamakuru byinshi byakomeje kuyigarukaho ko uno mugabo bisanzwe yavuze ko aho yasanzwe ngo amufata ku ngufu, nyamara n'umukecuru we yagaragaje uno musore asanzwe amuhohotera, maze uno musore nawe yiregura mu magambo agira ati si ubwa mbere si n'inshuro ya kabiri ahubwo twari dusanganywe. Ibi ni ibintu bikomeje gutera inkeke ku bantu benshi batuye abaturarwanda bose, bikomeza kuba ibibazo nyamara harimo abantu benshi bakomeje gukorera ihohoterwa.